byarangoye cyane, byarangoye kuba nta babyeyi. Yego, hari abatabafite ariko byarangoye, ntabwo nabashije kubyakira nkanjye. Ni ikintu cyangoye cyane kuba ndi njyenyine, nta muvandimwe, nta muntu nzi, nta muryango, kuko urumva icyo gihe nari ndi njyenyine, nta muntu pe. Nabonaga ari nk'aho ndi njyenyine, siyo yaranyeretseho. Kuva i Rwamagana n'amaguru z'i Kigali byari bigoye. Muri urwo rugendo rwose ko nacumbikaga, nta byo kurya, ubundi ngira intego yari ukugira ngo nzagere kwa handi, ntarya, ntacyo byabaga bimbwiye. Ariko nabyo byari bigoye kuko navaga nagera hariya nkaruha pe, nkumva isi ndangiriyeho, bingoye. Ariko ku bw'amahirwe ndahagera. Menya umuryango w'abatuye. Wahageze se ku munsi wa kangahe? Urabyibuka? Nageze ari kwa gatandatu. Waravuye mu Rwamagana ryari? Kuwa mbere. Ariko se Imana Isirayeli, koko wowe n'ibibazo wakoze. Nagendaga wagira ngo ndenda gupfa pe, nari meze nabi kuko nanti yarambonye aranyoberwa neza cyane. Ntabwo yamenye byarabanje nawe bintera agahinda. Noneho nzajya nemera nizirika ariko ngudehere, kuko urumva nabanje kugira ngo mu ngasi nega mega bigoranye ku bw'abantu baterateranyije. Arambwira ngo ngwino rero ndaza, ansubiza mu ishuri. Ariko nyine ntago biba bimworoheye, ntago bimworoheye namba na gake, ni ugupfundikanya. Ngaye kwibaza nuko nakwiga segonderi byamucanze. Ubwo waragarutse ujya mu wa kangahe? Naragarutse ngiye ntongera nsubira mu wa gatanu. Nyine nagiye nsibira, urumva bitari kuba bari mu wa kabiri segonderi. None uri mu wa gatandatu, bivuze ngo umaranye imyaka ibiri. Hanyuma ugiye gukora egizamini nasiyonali. Hari amakuru ya papa? Aya yarapfuye. Papa nawe yaje gupfa? Yaje gupfa. Warabimenye? Yoo, pole bande. Yaje gupfa. Kuko ntayigeze amfasha ikintu na kimwe. Ni nk'aho icyo cyari kimuzanye agurishe, nashaka ne ntabwo bimureba. Uri ikinege. Nta mubyeyi ufite? Ntawe. Usibye yandi muri kumwe? N'umuryango wo kwa papa nta n'umwe wamfasha. Umuryango wo kwa papa se nawe avukaga i Muhanga? Barahari se? Ariko barahari bakeya. Ko yagurisha isambu yo kwa mama wawe, iye ntabwo bazayiguha? Kwa iwabo wa papa nta sambu bazaguha? Nayo yari undi, ni nk'aho yari ikirara nawe, ibyo arabirya ngo agende. Ubwo nta kintu afite, nta kintu yari afite namba. Reka tubashimire mwese abadukurikira muri hirya no hino ku isi, tubasabire umugisha. Iby'agaciro turi kuyiha muri TV nge ndi Kuzo Emmy. Si ubwa mbere tubanye, ngira umugisha wo kongera kubana namwe uyu munsi, kubera ko data yongeye kudutiza umunsi nk'uyu. Abadukurikiramo hirya no hino ku isi, muhabwe umugisha n'Imana kubw'uyu mwanya w'agaciro muduhaye. Reka rero dusenge tubane muri iki kiganiro twasinze, kugira ngo mwuka Imana tuyobore. Data turagushimiye kuduhaye umwanya udasanzwe, icyubahiro kibi cyawe. Abadukurikiye uwo mugisha kubw'abafashe uyu mwanya, natwe dushyigikire kugira ngo ibyo tubasangiza bibe iby'umumaro, bibagire umumaro, natwe bitugire umumaro, twe nitwishoboza ariko badushoboza. Icyubahiro kibi cyawe, mu izina rya Yesu, amen. Wakoze subscribe kuri Humble TV, warakoze cyane, wadutera inkunga ikomeye. Ariko nanone inkunga ikomeye ni ugusangiza abandi ibi biganiro, niba ari uwo waha iki kiganiro. Turi kumwe n'umwana w'umukobwa, munyemerere tumwakire. Halo, waramutse. Witwa nde se wambe? Nitwa se Gisubizo Sandra. Uwase? Gisubizo Sandra. Gisubizo Sandra. Eh, ni papa wakwise amazina. Okay. Hanyuma ko tubona ukiri umwana, wiga mu wa kangahe? Niga P6. P6? Okay, mu wa gatandatu w'amashuri abanza. Uzakora egizamini nasiyonali. Uri kwitegura gute rero? Umva biragenda nta kibazo. Okay. Aha, ko wiga Kagugu P6, niho mu rugo, niho mutuye? Niho dutuye ubu ngubu.
Okay, ya. Noneho hari abantu benshi badukurikiye barimo baribaza n'impamvu turimo turaganira ku mwana witegura kujya muri secondaire, umwaka w'amashuri yisumbuye ubanza. Iyo wumvishe secondaire wumva gute? Njyewe mba numva hateye ubwoba. Ariko umuntu aragerageza. Eh, wumva haguteye ubwoba ukikanga? Sorry ba. Ariko nyine hazaba haryoshye. Kugerageza. Okay. Ya, ko bigaragara ko ni mukuru abana bageze mu kigero cyawe batangiye secondaire. Nawe mwatangiranye wageze secondaire? Ubu bari mu wa kabiri secondaire. Aho mwatangiranye? Ubu. Wibyagenze gute? Ubundi ntangiriye ku rugendo rwanjye. Hari 2016. Ya. Ubwo mama aza biba ngombwa ko yitaba Imana. Bisa nk'aho bamurashye mu mazi. Abaki? Nyine ni abantu kuko byagaragara ko ari nk'ahantu bagiye kumutsindika. 2016? Yego. Mwavukaga muri abana bangahe? Njye njyenyine. Wenyine yabyaye? Okay, komeza inkuru ubanze. Ubwo bamaze kumuta mu mazi, tubona umurambo aho bawushyize. Bukeye bamukuramo bahita banamushyingura. Ukumushyingura urumva nasigaye njyenyine n'umuryango mukeya aho nabaga mu cyaro. Mwabaga he? Twabaga i Muhanga. I Muhanga? Hano mu mujyi cyangwa i Muhanga mu ntara. Ahitwa? Ntuhibuka? Ntabwo mwibuka. Ngira ngo imyaka ari ikiri mike. Ntabwo mwibuka. Nta kibazo wambaye. Ubwo rero urumva nibwo twabanaga wenyine. Nta papa narenze. Yo. Bikeye bwaho abaraje. Inde? Papa. Eh, utari umuzi? Ntabwo nari muzi. Baravuze ngo papa wa Sandra yaje ngo ninze musuhuze. Ndagenda ndamusuhuza. Nawe ni uwo muri icyo cyaro ariko yari agiye mu mujyi. Aravuga ngo ninze tumanukane tujye kureba abandi bavandimwe be. Urumva nibwo nari mbonye papa bwa mbere. Ntahindaganye turajyana, kandi ubwo bwa mbere nari mubonye kuva navuka. Turajyana ariko ubwo yari afite gahunda hari yo kunjyana aho ngaho i Kigali. Tugezeyo baraganira, amaze kuganira ambwira ngo Sandra rero ngiye kujyana aho mbi i Kigali, niwe uri kujya gusezera abo mwabanaga. Nanjye ndabyumva nyine, numva ni ibintu byiza ngiye kujyana papa. Turagenda ngo ntabwo nasezeye. Waragiye turaza nsanga afite n'undi mugore hano i Kigali. Kigali kabaga i Masaka. Turabana. Ubwo bukeye bwaho ku wundi munsi ukurikiyeho arambaza se mama wawe ajya gupfa nta kintu nyine yari afite nk'umurima cyangwa se ibindi. Ari papa wakubaza? Namubwira ngo hari umurima. Aravuga ngo nta kindi. Ndavuga ngo nta kindi. Aravuga ngo usigare hano. Ubwo rero ngiye kuzanira imyenda, ubwo niwe tugiye kubana. Bariya bandi bihore uze twibane. Ukiri aho se wumvaga wishimiye kuba uri kumwe na papa? Numvaga nishimye nirase nyine mbonye papa bwa mbere. Ntazi ngo bimeze bite, kandi numva nibwo yarambonye kuva nabo yatera inda. Ubwo ajyayo njya nahise anagurisha uwo murima namubwiye. Ngera awugurishije sinzi ikintu yababwiye, sinzi uko yabigenje. Azazanye amafaranga ariko njye ntabyo nzi. Avuga ngo yari agiye kunzanira imyenda, n'ubwo kugurisha nabimenye nyuma ko yari yaraje kugurisha. Kuko nta kintu kigaragara nabonaga yanguriyemo. Ntacyo, sinzi n'aho yayashyize ntabyo nzi. Turabana. Igihe cyo kujya ku ishuri cyari kigeze, nsubira mu ishuri. Bigezemo hagati biba ngombwa. Aho i Masaka nyine? Eh, aho i Masaka. Sinzi ikintu yakoze ahungira i Rwamagana. Arambitsa ajyana n'umugore, njyewe barambitsa. Nta mwana bari bafite? Bari barabyaye. Nasanze uyu mugore atwite yari amaze kubyara. Bajya i Rwamagana. Barakubitsa? Pole bambe. Ngo bazaza kuntwara. Pole. Igihe kiragira hashyiyeho nk'ukwezi. Ubwo niko abandi batangiye nanone.
hashize mu kwezi ndagenda ubwo tsanga nubundi na sinzi pe ahirwa magana se waje kujyayo ujyanwe na ba yabwiye mukuru we ngo naze kumfata kwa twaraga imodoka aramfata ngeza muri iyo gare anegerana moto ngeza mu cyaro irwamagana ndagenda tsanga ibintu byarahindutse bya bindi bya mbere baza abapatise nzasubira kwiga ryari mbwira ngo biretse turongera acaho ukwezi nabari se wambabarire nkajya kwiga aranjyana anjyanye nanone hari sinzi ukuntu bayivuganye mva mu ishuri nkajya ndera uwo mwana nkajya gutashya ntakora nyine ibintu bituma ntasubira ku ishuri bituma nasubira ku ishuri noneho nanone abantu barambwaye se uriya mwana ngwana kuriya urera undi mwana birabye ni ibiki abantu bamurembeje ansubiza ku ishuri ndangiza uwo mwaka ntaraburangiza mbona biranze birananiye pe kubera ubwo buzima ntabwo twari tubanye neza mu bigaragara byaranze biranga ese ndakora iki nari ndi njyenyine ubwo uwo mumama anyohereza gutashya nka saa cyenda ndagenda mpura na papa arambwira ngo ugiye iki gihe ubwo ngiye gutashya hari nimugoroba bwije nka saa cyenda ngo iki gihe ngo igihe bakohereje barure ubwo we yageze mu rugo madamu amubwira ko anyohereje kare ngo warurihe ngo uyu munsi aho ndakwije ahari sinzi icyo ndi bugukorere ndavuga ati si ubundi ntabona bitari kugenda neza cyane ndagenda uwo mumama ajya kumbetsa ku mukecuru kugira ngo igikute kubera icyo yagiye kukubitsa hari umenya umugabo nawe yamuteye ubwoba yambwira ati ni uyu munsi ndamwiye kuko hari umunyamahane mubi cyane mubi uyu munsi niho ndakwije akwica yahubwira ko akuziza ko watinze cyangwa na mbere hari ibindi ntahari menya uwo mumama niba yagendaga hirya akambwira ibindi bintu ntakoze sinzi gusa iyo yambonaga yambwiranaga n'umujinya mwinshi cyane ajya kumbiza ku mukecuru mbaye y'umunsi wa mbere umunsi wa kabiri bapanga nawe kundangira akazi ko mu rugo barabipanga n'uwo mumama hamwe n'umukecuru ndakabona njyayo ubwo niko ntarasubira mu rugo ngezeyo naho birananira biba ngombwa ko nongera gusubira mu cyaro akazi ko mu rugo bakurangiye ni i Kigali ni hehe ni i Kigali hariya hafi y'Imasaka nanone niho bakuzanye ngo uze gukora akazi ko mu rugo ahangaha wahembwaga ntabyo nareba ahangaha ni ngenda akazi ko mu rugo niyo amafaranga bakoze bashya ntabwo mbeze ntabwo wari uzi uhembwa uwo ari we sandra none kuko nari nkiri muto pe nanjye ubwawe ntabwo nari mbiye mbese hari akazi washoboye gukora icyo gihe uhagera niyo mpamvu byananiye ok uhageze byagenze gute narahageze banyereka ibyo nzajya nkora kumesa nta mesa nk'abipfubya nakoza nkoza nabi no kubera hari ubuzima bubi nyine sinzi ukuntu ngira ngo umuntu wese yabyumva umwana w'imfubyi byaranshanze nanone subira ngo uyu mwana nta kintu azi banjye abasubizayo biba n'induru umugore aranyihakana yihakana umukecuru ko atatujyana ko atamubwiye ngo anjyane umugabo aramwumva tujya turabana ntiga nkamureba umwana nkajya gutashya bikaba nabi pe bikaba nabi igihe kiragera n'abaturanyi byaba barenza tuyu mwana k'iyo saha ari umufata neza yagenda ukamufata nabi yaza ukamubeshyera ngo yange gukora imirimo yawe gute kandi nta kintu uba wakoze ariwe ubikora byose bigenda gute sinzi uko yabaparanganyije sinzi uko yababwiye nanjye mbona birandenze ariko muri kwa kundi kuza ante
yabaga nawe Kigali ante w'i Kigali wari umuzi ngeze kujya kumusura nabwo ubwo ante ninde avukana na mama avukana na papa avukana na mama nabanje kuyambwa waretse kujya hariya n'undi ko naje gusura nkabona bitagenda waretse kujya watoya kansange papa havuga ati nibyo natekerezaga wese ubu nzava hano i Rwamagana nongeye nsubira i Kigali nzahamenya kuko bambazaga kwiga avuga ati ibikoresho ushobaga byose mve hano mu cyaro ngende njye kwa anti ndabizwi neza ko nzahamenya ndabipanga icyo gihe hari ku wa mbere ariko nabwo numvaga ndwaye meze nako ndavuga kugira ngo mvire aho ngaho kanigendere ningera kwa anti wenda zanyakira mbashe no kunsubiza mu ishuri ndagenda navuye i Rwamagana ari ku wa mbere haza nava najya nkumva narushye nkumva ndenda gupfa pe n'amaguru n'inzara wumva ugiye i Kigali ndagiye kwa anti nava najya nkariya nkaruha nava najya yabwije nkacumbikije ngeze bakancumbikira hari aho bagucumbikiye numva nawe urahibuka se aho bajya bagucumbikira ntabwo mubibuka neza ukagenda ukabwira ngo iki se sanda nababwira ko ngiye i Kigali ngiye kureba mama wanjye kuko nashakaga kugera i Kigali pe ndabancumbikira navuye aho ngaho i Rwamagana ngera i Kigali ari ku wa gatandatu nko mu masaha yine nanone kugira ngo menye ko hano birangora cyane nkagenda mbaza bakansubiza inyuma bakanjyana imbere ku bw'amahirwe mbona ndahageze nabwo kugira ngo menye umuryango nabyo birancanga kumenya umuryango aho batuye wahageze se ku munsi wa kangahe urabyibuka nageze ari ku wa gatandatu waravuye mu Rwamagana ryari ku wa mbere ariko se mana Isirayeli koko wowe n'ibibazo nagenda bagira ngo ndenda gupfa nari meze nabi kuko nanti yarambonye aranyoberwa neza neza cyane ntago yamenye byarabanje nawe bintera agahinda noneho aranyakira kandi naho ndahaba mpaba nk'ukwezi ahubwo ati urabona ko nta bushobozi mfite yari atuye he nawe i Kigali ahitwa muri Kagugu n'ubundi yego ahubwo ati nta bushobozi kandi wavuye mu ishuri ubwo rero ndumva waba usubiye mu cyaro nazabona amafaranga ukagaruka nawe i Kigali ansubizayo naho ndagira sinabanza kwiga wese usubira kwa papa kwa mama mu cyaro ahandi nabaga n'ubundi muhanga wari usanzeyo undi ubwo icyo gihe nasanzeyo undi muhanti wanjye nawe uhaba yego ndagenda ndahaba ndahindira ko abandi babanza gusoza umwaka nzayi gutangira ahandi n'ubundi nigaga nongenzi ibiri ubundi bwa gatatu ndiga nabwo bitaho yoshye mvamo nsubiramo mwabona nabyo birabagoye ukabona birabarushya birabarushya nibwo anti yongeye avuga ati rero ubwo nsa nkaho biri kugenda gake kandi umwana ndamukunda basi nagaruke nzapfa kugwagwana nawe uyu w'i Kigali nta bushobozi afite ntabwo ntawe hanyuma tukiri aho muhanga mu cyaro wamenye waje kumenya ko isambu yawe bayigurishije bakubwiye amakuru yose y'uko papa yagurishije wabimenye ryari nabimenye ngeze nanone muhanga bakubwira gute bambwira ko yababwiye ngo reka ahagurishe azajye kungurira aho ngaho i Kigali ngo haba amafamu y'ingurube ngo azagurire barabyumva ngo nkaho kuko ari papa we barabyumva nyine sinzi ukuntu hari babwiye barabyumva baremera barahagurisha amafaranga sinzi ngo yakoze iki ntabyo nzi nabi ntiyamenye ko ahagurishije ngeze aho ngaho muhanga none iyo bavuga ngo kwiga biragoranye ari primaire muri primaire barishyura bakuburiraga minerivale nabwo ntabwo yabonekaga neza ibaho se
Kagiye bushiraga igihumbi. Eh, akabura. Akabura pe. Anti w'ikigere yati garuka. Tigaruka. Nzajya nemera nezireka ariko ngudehere. Kuko urumva nabanje kugira ngo ngabe mu ngasinega. Mega bigoranye. Kubwa abantu baterateranyije. Arambwira ngo bwino rero ndaza asubiza mu ishuri ariko nyine ntago biba bimworoheye ntago bimworoheye namba na gake ni ugupfundikanya ngayo kwibaza nuko nakwiga secondaire byamucanze ubwo waragarutse ujya mu wakangahe naragarutse ngiye ntonyatsubira mu wa gatanu nyine yagiye nsibira urumva batari kwe bari mu wa kabiri secondaire none uri mu wa gatandatu bivuze ngo muranye imyaka ibiri hanyuma ugiye gukora examen national hari amakuru ya papa aya yarapfuye papa nawe yaje gupfa yaje gupfa warabimenye yo pore bande yaje gupfa wese yaje kwicwa n'ikibazo ngo ni uburwayi ese shiri nese ni umugore w'amuruzi ni uburwayi busanzwe nta makuru bigeze bagwaye urumva yapfuye naravuye sinzi ngo yishwe n'iki ntago mbizi ubu ntiwasubirayo ariko umugore aracyari njya numva ngabo ubwo nuvanga y'amafaranga abantu baguze barayiririye byararaye nimba nyine ko bandi n'ubundi yamfashe ari ukugira ngo hari igurishirize kuko ntayigeze amfashe ikintu na kimwe ni nk'aho icyo cyari kimuzanye agurishe nashaka ne ntago bimureba uri ikinege nta mubyeyi ufite ntawe usibye yandi muri kumwe n'umuryango wo kwa papa nta n'umwe wamfasha nta umuryango wo kwa papa se n'abavukaga i Muhanga barahari bakeya ko yagurisha isambu yo kwa mama wawe iye ntago bazayiguha iwabo wa papa nta sambu bazaguha nayo yarayiriye ni nk'aho yari ikirara nawe ibyo arabirya ngo agende ubwo nta kintu afite nta kintu yari afite namba ameze nk'aho nahashingiye nawe yagiye abacetse muri iyi famiye yose nta n'umwe ufite ubushobozi bwo kukwishyurira ishuri igihe utangira secondaire none ubona uziga gute ubu ngubu wowe ibitekerezo wumva uziga gute usibye abantu basi wenda bamfasha nkabasha kwiga kuko kwiga byo ntabyo mbona ntabyo pe kereka ngize abantu bakamfasha niyo nkunganye neza uwo anti wawe mu bana ubona nawe nta bushobozi ntabwo ni ugupfundikanya hanyuma ibijyanye n'amanota yawe si ubona uri gutsinda gutsinda ubwo ndatsinda ugira amanota meza yagira ngo hari abantu benshi badukurikiye iyi ni inkuru ya Sandra ariko ukiri muto kandi w'ikinege so ngira ngo ntabwo nzi ngo nanjye Imana yakoresha ndi ariko Imana igize uyo ikoresha yagutera inkunga ukiga ariko ngira ngo uko bizagenda kose Imana izi imfubyi ujya usenga ndasenga cyane niba ibintu byose ni ugushimira Imana no kuba yarandenze ni ugushima pe ikintu cyagukomereye mu buzima ni iki ubwo buzima bwose baciyemo ari uko twose icyo uri kukumva cyaragukomereye ni iki yasanga ndahamumereye ni byinshi ni ukuba muri icyo gihe nta muryango nta muntu umwe nari nzi narebaga byarangoye cyane byarangoye kuba nta babyeyi yego hari abatabafite ariko byarangoye ntabwo nabashije kubyakira nkanjye ni ikintu cyangoye cyane kuba ndi njyenyine nta muvandimwe nta muntu nzi nta muryango kuko urumva icyo gihe nari ndi njyenyine nta muntu pe nabonaga ari nk'aho ndi njyenyine isi yo yaranyeretseho kuva i Rwamagana n'amaguru z'i Kigali byari bigoye muri urwo rugendo rwose kuko nacumbikaga ntabyo kurya ubundi intego yari ukugira ngo nzagere kwa handi ntarya ntacyo byabaga bimbwiye ariko nabyo byari bigoye kuko navaga nagera hariya nkaruha pe nkumva isi ndangiriyeho
bingoye ariko ku bw'amahirwe ndahagera. Ubu ufite icyizere cyo kuziga se? Icyizere cyo kirahari. Ndabizi wenda ko nzabona umuntu umfasha nkabasha kwiga amashuri yanjye nkayarangiza. Okay. Tugize umugisha wenda tubonye umuntu kwishyurira wowe se wumva nurangiza kwiga. Tureka turebe inzozi zawe. Kuko byanze bikunze bizawe uziga. Aho reka turebe inzozi zawe. Uwo inzozi zawe wumva ari izihe? Inzozi. Wenda mba ntarabasha guhitamo neza ariko njyewe niga nkarangiza nzaba umunyamakuru. Uzaba umunyamakuru? Ndabikunda cyane. Nawe uzakora ubuvugizi, uzakorera abantu ubuvugizi. Hari abantu runaka uzajya ukorera ubuvugizi. Uzakore ku binyamakuru bikomeye cyangwa nawe ugire ikinyamakuru cyawe gikomeye kiri international. Hari igihe rero umwana abona rimwe na rimwe mu rugo yigunze, afite agahinda, afite umubabaro. Ese uri mu rugo kwa anti, ntugire isoni ryo kubivuga nta kintu bitwaye, ntagiye ujya wumva ufite umubabaro, wenda hakaba akantu utekereje kakakugarukamo ukumva ufite umubabaro, ni akahe? Sinzi ukuntu byaye, mba ari ingaruka za ari igihe ngiye kigera nkaceceka, nkumva nyine sinzi ukuntu bimeze, nkumva guceceka byemaye umutekano. Nta muntu wambwiye nabi ntacyo, ariko nkaceceka pe. Ukifata ugaceceka? Nkumva binjemo guceceka, nkumva mfite agahinda kenshi, habona na hepfo na haruguru. Ako bizakunda. Kubwiye Imana, nizeye Imana. Anti uri mu bantu bazamugirira umumaro nawe umva cyane. Bari abasigaye mu cyaro se nta n'uwo ujya kuvugisha basi? Iwawe wa papa, iwawe wa papa we nawe. Usigaye wenda kwa mama rimwe na rimwe turavugana. Ubuzima bwo ku ishuri, ibikoresho muri iyi minsi, anti nawe n'ubufundikanya, umuntu udukoresho tugufasha kwiga basi? Nabona dukoresha bimwe ajya mu munsi amakimwe, ejo akanya ikindi, n'ejo, kuko ntabwo biba byoroshye, haba gutuma ibintu bitandukanye, ntabwo biba byoroshye, ariko aremera agahanyanyaza akandebera uko yabibona, ntabwo atagira ngo ashake imbaraga kugira ngo akigeke. Nawe nta kintu akora kigaragara kinjiza amafaranga, ariko aratuye cyangwa nawe arakodesha? Turakodesha. So Sandra, reka twizere ko Imana izakora ibikomeye. Wenda ntabwo tuzi inzira z'Imana, ntabwo tuzi iby'Imana ikoresha kugira ngo itabare abantu bayo, ariko biba bihari, kandi tubona ko hari icyizere kubera ko hari imfubyi nyinshi zize zirarangiza, ngira ngo njye bivuga natwe niko twize, tugira amahirwe tuba bakuru, ariko uragenda ugasetinga nyine uyu mahame, ariko nanone ukajya wigunga ngo umare igihe kinini ushobora kugira inshuti yawe, ukamuhamagara mu gihe wumva wigunze, ukaganira, ntugume kwigunga wenyine kugira ngo bitaza gutuma utiga, kandi dukeneye ko wiga kugira ngo uzavemo umusaruro wawe ku giti cyawe n'abawe bagufashije. Imana iguhe umugisha rero, wakoze cyane. Reka dushimire dukurikiye kuri muri TV, tubasabe umugisha kubera ko mukurikira ibiganiro byacu. Iyi nkuru ushobora kuba nta kintu wafasha umwana, ariko ukavuga uterekanye isangizo undi muntu wese ashobora kumufasha, wayisangiza umuntu umwe cyangwa se wabonawe n'umuntu wamufasha, cyangwa se hari umuterankunga cyangwa umugiraneza, ntekereza ko byafasha. Hari ubwo bigeze babwira ko hari imiryango ifasha abana se, ku buryo wenda hari ahantu wigeze ugerageza kwapayinga amahirwe ngo yuko byakunda, utangire gusaba wenda nka scholarship, niba ari ikigo gifasha imfubyi, hari ibyo waba uzi wigeze ugerageza? Nsibye agashinga gato nabwo ndimo, ariko nako nta kigenda, tugiye tukiga tugataha, nta gikoresho, ntacyo baba, nta compassion. Okay. Imana ibahe umugisha, mwakoze cyane. Njye nari kuzuyemo, nari kumwe n'umukobwa wa Kristo Sandra, ntekereza ko ni murumuna wawe, ni mushiki wawe, nawe wenda hari icyo Imana yagukoresha, Imana igize icyo igukoresha. Ntekereza ko wabona nimero nyinshi za telefone ari izo ngizo. Ese nimero za turazizi mu mutwe? Wazitubwira?
ko haramutse yagize umuntu udashobora kumpamagara bakaba batewe no nyabako ntago twamuhamagara reka twigirire kuri Sandra gite byafasha nazeba ziduhe rwose zayo karenge 83 irindwe kabere 1943 Imana igumugisha wakoze cyane kandi umusuhuze mwakoze cyane ndabashimira amen.